Murakoze. Soso, cya cyayi ntabwo kirashya ngo nzanire ra. Cyahiye. Reba ukuntu nzanira ndumva. Reba za grippe zo kuri iyi mpeshyi ziba zimeze nabi. Akira, cyahiye. Ariko mugati warashize? Nta mugati uhari. Se muyiga gute? Oya, ntabwo rwose nawe. Ahubwo se mbanze mubaze. Njyewe ibintu bisigaye binshaka. Utese kandi none? Usigara utaha amajoro. Ni nsinyi kubona ahangaha. Ejo nicaye hanze ngo usohotse ufise se muri wari wabaye icyo urarwaye ikihe kibazo? Abana mani ntabirenze, siko n'ubibona ko ntabirenze. Nabirenze. Mba Urumva? Ntabirenze ahubwo, umva bro, ntabirenze. Ariko urumva ko n'unsubiza. Umva, ntabirenze wa. Eh? Ntabirenze. Ako soso sinimba mvugana nawe. Twa abakobwa b'ino minsi, mana yanjye. Ndakuvugisha ukanga kunyuma. Ahubwo se ko mbona phone yawe yibagirwa. Ngo iki? Kuva ryari se soso atwite? Ngo iyo nda nushake uzayikuremo, sinjye utera inda njyenyine. Gusa bisobanuye iki? Yayobye cyangwa? Niko soso! Soso! Karameye. Niko wanshinze ibi. Ibi ni ibiki? Iki? Vaya, ushaka gusobanura ibi? Cyasa nta soni. Ibi ni ibiki? Iki se? Kuva ryari utwite? Ibi ni ibiki? Indasi utwita, umva mama amahoro, indasi. Ariko nibwo uba muzima. Umva, ntabwo ntwite mama, amahoro rwose. Uba muzima mu mutwe wawe. Umva, ntabirenze, ntabwo ntwite. Nirirwa nagende ku kazi usigara umanitse amaguru. Ah, reka. Ubushinzi kanze nkwereke urambona. Umva, ntabwo ntwite wa. Njye ntabwo nakurera n'ugura urugendano rwawe urambona, ariko ibyo ntabwo wabinzana kanze Oya. nkwereke. Ntabwo ntwite wana, bro nawe aranze mvungeza aha njye rwose. Vayo, vayo. Oya bro. Cishwa, cishwa aha ngaha. Umva. Cishwa. Fata. Genda. Umva, ndagiye. Ah, umva. Tumuka. Ndagiye. Tumuka. Mbwira rwose, mbwira. Jyana urwo rugendano. Umva, ndagiye. Mbabwire noneho mwabaho ubu numiwe neza, byanangaje. Wabaye umwari dore watetse n'icyayi, mbese numiwe neza, wagira ni marayika amanutse mu ijuru neza neza. Nta burebe uyigase? Reka, ntayo nshaka ubu. Byonyine kuba mbona mwarahindutse birampagije. Reka, twaje gusanga inshuti twari bagendana nizo zari ikibazo. Gusa bro, ntabwo twigeze tuba abana. Umva, ni ukuri mwanunguye. Njye nibaza amajoro mwatahaga bikancanga neza bikanyobera. Bro, byihorere, ubu banenza. Nta kundi nyine, nawe warabibonye isi icyo ikora, ntabwo ino si ntabwo ijenjetse. Ariko nyine. Iyo witwaye nabi irakwemeza, iyo witwaye nabi irakwemeza. Mbona narabibonye. Njyewe nibyo nkunda. Navuga se basigaye muragaye. Narabibonye rwose. Ubu ahari ibitabi uhashimbuje uvuga so uransetsa cyo gukoza, mana yanjye. Menya ababyeyi bacu noneho ubu ngubu ndakeka bari kuruhukira amahoro, kuko ibyo mwankoreraga ibintu mwibaza neza, ubu papa n'umusare mwakora bino bintu koko bikancanga neza. Hazaga inshuti mbi. Ariko byaratugoye. Narabibonye rero. Nizere ko byarangiriye hariya. Ntabwo bizongera. Ubundi mbega yanjye mutazi urabona cyagiye mama ari mu bitaro, ni njye uswa mu mutwe, njye wari umuriwe ajya kugenda. Rero yarambwira ati: "Mwana wanjye, uzakora uko ushoboye kose umenye barumuna bawe na mushiki wawe." Yego. Niyo mpamvu rero nabonaga ibintu mwikora bikancanga, bikanyura, singaza bariya abana ibintu bikora baba babizi, ubundi ibyo barimo baba babizi. Ariko ni ukuri Imana ihabwe icyubahiro kuko mbona mwarahindutse, ni iby'agaciro kuri njyewe. Sister, aka kayi, ah, iki cyayi kiraryoshye. Gusa mukomereze aho ngaho. Ntago njyewe kuva kera nari nzi guteka. Ahubwo njyewe wagira ngo cya gisosi ntabwo kumwirukana. Yari agaruka yazanye udushya, ejo ntiyarekeye ibiryo ndayiga ndumirwa, none rero n'icyayi dore yazindutse ateka icyayi, unumiwe. Ko mutansigiye se? Ah, none se wowe Byari biryoshye. Uyoboye kuryamira. Bibarire. Ebe. Gusa nyine musaza wanjye rwose. Agenda mu nzira mbi nyinshi. Imbabazi. Mbabara musore, mbabarira. Oya, haguruka, nta kibazo. Imbabazi zo naraziguhaye, cyagiye wagaruka, imbabazi naraziguhaye. Nishimye, Imana. Wowe icyo nagusaba kugereza aho ngaho, na Scott ndamubabariye, nubwo na dusigaye tuzi ko turi kumwanga, nta ntonganya zihari, ntabwo tuvuga ngo turatongana, birabanje byongera. Bose warakoze, rego ugira umutima mwiza kubabarira. Ahubwo icyo nagusaba wowe, inshuti zawe zagushukaga uzazigira inama zo zihinduke. Mba ngomba, narazihinduye, ubu ntabwo nakujya kugendana nazo. Aho zari zigeze ndahazi, ndahazi. Se bro, kuva biriya bintu nabireka byo kunywa amatabi, kurara mu nzira, usigaye mbona ute? Kuri byarano mbese kamaze mubaza, reba ejo ubundi bazanye amanota meza, uzana buruse, ubu ngubu ugiye kujya muri kaminuza. Ese ibyo ko iyo mu matabi bari kuzana amanota, ntabwo byari gushoboka? Ntabwo byari gukunda. Nanjye bicaye na sister wanjye turiga, bagenzi bacu baratwigisha. Nta nubwo hari bagenzi bacu babi, twageze aho tubona inshuti nziza. Bano mu banyeshuri hajya habamo abana beza, abo bana ndabakunda cyane. Ahubwo njyewe.